Ndagushuhuje. Reka muri aka kanya nkugezeho ijambo ry'umunsi. Ijambo ry'umunsi ni interuro cyangwa se amagambo make nzajya nkugezaho buri munsi agufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Iry'uyu munsi. Mu buzima ibyo uzakora byose ntuzaharanire kuba mwiza kuruta abandi. Oya. Ahubwo uzaharanire kuba mwiza kuruta wowe w'ejo hashize. Kubera iki? Kuko aho kwigana ingendo y'undi ivuna, wakosora izawe mbi ugakora ibyiza kurutaho.